Abacuruzi banyuranye mu gihugu barishyuza ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro umwenda ubarirwa muri miliyari 32 z'amafaranga y'u Rwanda ukomoka ku musoro wa TVA ufatirwa ku kiranguzo cyabo busanzwe bakaba bagomba kuyasubizwa mu gihe kitarengeje amezi atatu uhereye igihe bawumenyekanishirije. Bosco Kwizera na Joseph Mushimire mu nkuru irambuye. Bamwe muri abacuruzi bafite umwenda harimo n'abanyenganda ndetse n'abatumiza ibicuruzwa bitandukanye bavuga ko ibi bidindiza ubucuruzi bwabo bitewe n'uko hari abakoresha amafaranga y'inguzanyo muri banki yakabaye abafasha kwagura ubucuruzi bwabo. Ahangaha mu nganda nk'uko muhabona bose bakoresha amafaranga ya banki ntabwo ari amafaranga yabo. Mu gihe rero batinze kuyagusubiza wowe uriho wishyura inyungu za banki. Ibyo ngibyo ntabwo wajya kubabwira ngo babyumve. Ikindi gikomeye kuri ibyo niyo uyarengejeho urandika. Iyo wanditse kugira ngo bazagusubize ni ibintu bishobora kumara n'amezi atandatu umunani bataragusubiza. Mu gihe bo iyo batwandikiye bagubwira ngo nturenze iminsi 5. Waburengeje iyo iminsi 5 bakafata ibyemezo ugasanga ngabo baraje bashaka kugufungira uruganda bashaka kugira iki. Ibi bintu byose usanga ari ibintu bikomeye ku muntu w'umucuruzi. None ikindi kibazo kindi gikomeye cyane. Mu byukuri ugaragaza ko wungutse nimibare bigaragaza ko nuhundi wungutse igiye gutanga umusoro ku nyungu uherekana ko wungutse y'amafaranga kandi ibiri muri rifande wanya no kuyatanga ukajya gusaba inguzanyo muri banki iyo banki idaguhaye inguzanyo ngo yishyure umusoro usigarana mu birarane yuko utishyuye kandi amafaranga yawe ari hehe ari muri rifande ugasanga ariko nakarengane muri byukuri. Ikiramwe reba tumize ibicuruzwa mahanga ryandikiye ikigo cy'imisoro n'amahoro yifuza ko muri iki gihe harimo kurebwa uburyo imisoro yakoroshywa. Iki kibazo nacyo cyashakirwa igisubizo. Bimwe mu byifuzo bafite nuko mbere yuko bishyura umusoro bishyuzwa nyuma yo kumenyekanisha bajya bahera kuri uwo mwenda ikanabaha n'inyungu ya buri kwezi ya 2% by'umwenda. Umuyobozi w'ishyirahamwe Birahagwa Janvier asanga hari n'ubundi buryo iki kibazo cyakemurwamo. Ibyiza rero byakunda nuko bareka DMC tuba twishyuye niba gurishije kontena ebyiri ukadekarariza kontena ebyiri kundi kwezi gukurikiyeho wenda ukazageza kuri kontena 10 wempontize inyungu bitangane yiye nuko nta pressure Rwanda Revenue yo kugira ngo igarura ayo mafaranga nubundi biyafite iyakoresha none uko agenda udekarara wapira kuri ya mafaranga wayahaye ugabanyaho ndetse wongera nandi kuko igicu ibyo wacuruje byanze bikunza amafaranga ajya hejuru kuyo wishyuye muri custom icyo cyabakiza. Perezida wa komisiyo y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu umutwe w'abadepite Professor Munyaneza Omar atanga icyizere ko iki kibazo kizakemuka. No kuvuga ngo kiriya nacyo cyo gusubiza abadekaraye nyine amafaranga ya VAT bagomba kuyasubizwa nacyo cyaranagaragaye koko ko ari imbogamizi. Tukaba rero tugiye nabyo muri aya mategeko turimo gusuzuma kugira ngo tubiganireho n'inzego zishinzwe kubishyira mu bikorwa ubwo ndavuga Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ndetse n'ikigo Rwanda Revenue kugira ngo kuko abantu amafaranga bayasubije bayanayabonye kubera ikibo batayasubizwa. Icyo rero ni imbogamizi kandi koko twagihaye agaciro ku buryo tugiye kukigana n'izo nzego kikabonerwa igisubizo nacyo mu buryo bwihuse. Aya mafaranga ya TVA ahwanye na 18% by'ikiranguzo afatirwaho n'ikigo cy'imisoro n'amahoro, 12% byayo asigara muri icyo kigo, naho 88% akoherezwa mu isanduku ya Leta, bigatuma hagaragara icyuho cyagomba gusubizwa abacuruzi. Komiseri mukuru w'ikigo cy'imisoro n'amahoro Bizimana Rwantwari Pascal avuga ko ari ikibazo giye kwitabwaho. Byagiye bigaragazwa kenshi tubiganiraho, twabifatiye n'ingamba yo kureba uburyo twacyo kibazo cyakemuka. Ubundi twajyaga dufatira iyo twinjije VAT tugafatira 10%, biza kugaragara ko adahagije kuba yasubizwa abayisaba bose. Noneho tujya kuri 12%, noneho bitewe n'uko tubona abantu benshi bagenda nk'uko bahindura imyumvire bishura VAT uko bikwiriye, yewe tunafite n'uburyo bw'ikoranabuhanga tubanaho tubona abantu bose bayigombwa tudakeneye ama audit yaragiye yongera ku buryo nk'uyu munsi urebye amafaranga tugomba kwishyura abasora ageze hafi miliyari zirenga 30 zigomba gusubizwa abantu.
twakoze rero inyigo yo kureba uburyo ikibazo cyakemuka mu buryo burambye. Hari byo inyigo yagaragaje ubu rero mu minsi iri imbere ngirango ni ikintu nibwira ko kizabonerwa umuti mu buryo burambye, ariko ni ikibazo rwose nako twemera kandi kiduhangayikishije, ariko umuti uri gushakishwa kandi uzaboneka vuba ahangaha. Guhera muri Nyakanga 2018 leta yafashe icyemezo cyo kuzamura ikigero cy'amafaranga ya TVA afatirwaho kiva ku 10% kigera kuri 12%. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri mu kwa 2019 ikigo cy'imisoro n'amahoro cyavuze ko cyari kikibereyemo abacuruza umwenda w'amafaranga asaga miliyari 45, ariko kiza kubishyura izirenga miliyari 15, hasigara umwenda wa miliyari 30 icyo gihe. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.